Aha turi ni muri Nyarushishi TSS mu ishami rya welding, aho tugeze dusanga abanyeshuri bari kwiga umwuga wo gusudira. Baravanze, abasore n'abakobwa. Ndagira ngo twegere bamwe muri bo tubabaze uburyo bahisemo umwuga wo gusudira. Witwa nde wowe? Kemerine. Kuki wahisemo umwuga wo gusudira? Kuko wabikundaga. Kuki utahisemo indi myuga se ukaba warahisemo gusudira? Bagahita bindi. Witwa nde wowe? Kuki wahisemo umwuga wo gusudira? Gusudira ni umwuga nkunda cyane. Umwuga ukunda cyane. Urabona bizakumarira iki mu buzima? Bizamfasha kugera kuri byinshi nifuza. Wowe witwa nde? Kuki wahisemo umwuga wo gusudira? Kubera ko nabonaga abakobwa benshi babitinya. Witwa nde wowe? Nitwa Mutoni wa Noella. Kuki wahisemo umwuga wo gusudira? Nuko nabikundaga. Kuko wabikundaga. Urabona byoroshye se cyangwa urabona bikomeye? Ni ibintu byoroshye cyane. Okay. Witwa nde? Twamuhawe n'Imana Deva. Kuki wahisemo umwuga wo gusudira? Narabikundaga cyane, kandi iyo nabonaga abandi bari kubikora numvaga mbikunze cyane. Wumvaga ubikunze cyane kandi ubona ubishoboye. Yego. Wumva bizakumarira iki mu buzima? Mbona bizangeza, bizanteza imbere, nibashe kwigeza ejo, mbashe kugira ejo heza nk'abandi. Okay. Witwa nde? Niyitegeka Jean Baptiste. Kuki wahisemo uyu mwuga wo gusudira? Ni uko nkukunda. Urawukunda kubera iki? Bitewe n'impamvu zitandukanye. Hari uburyo ki umuntu ashobora kwiteza imbere binyuze mu myuga n'ubukorikori, bikabasha kudufasha kugira ejo hazaza, kwiteza imbere n'imiryango yacu. Imiryango yanyu. Yego. Okay, ni byiza cyane. Inshuro nyinshi abakobwa batinya imyuga, cyane cyane no gusudira bibamo. Wowe watinyutse gusudira gute? Njyewe narabibonaga nkabona ni byiza. Ndavuga ati mbyegereye nkegera tica akanyigisha akamara ubwoba, byambera byiza kurushaho. Nicyo cyatumye rero mwegera, noneho gusudira nyine numva ni ibintu byoroshye kandi bidateye n'ubwoba nk'uko nabibonaga. Ubwo wegereye ikigo cya Nyarushishi TSS, uhageze uhasanga abarimu bigisha gusudira, baragufasha. Kugeza ubu urabibona ute? Kugeza ubu ngubu nta kibazo, ndumva ari ibintu bitangiye no kujya mu maraso, ndumva nta kibazo gikomeye, nta gikomeye kirimo. Okay. Wowe ni iki wabwira abakobwa bagenzi bawe kugira ngo nabo batinyuke, bakunde imyuga kandi bayige kugira ngo izabateze imbere nk'uko nawe wabihisemo? Icyo nabwira abakobwa bagenzi banjye ni uko batinyuka bakiga imyuga. Hari abantu babona imyuga bakayitinya ngo ni iy'abasore gusa, n'abakobwa twagerageza, kubera yuko nta hantu nta mwuga utakora ngo witeze imbere. Tujye dutinyuka, nta mwuga wagenewe abasore gusa, n'abakobwa biratureba. Okay, murakoze cyane rero. Turakomeza kubashishikariza gukunda imyuga, baba ari abasore, baba ari abakobwa, kuko burya iyo uzi umwuga mu buzima ntabwo ushobora gukena. Musubire mu kazi rero kandi mukomeze mugire courage. Namwe murakoze cyane.